n'amatara twikorera hari Musanze. Yeah, ni made in Rwanda. Mu yakora mu kimwe yakora gute? Abari ubwoko bugiye butandukanye bw'amatara n'ama designs agiye atandukanye. Ngo ayo dufite kugeza ubu ngubu tuyakora muri plastic n'ibiti. Nshuteza The Family Focus TV twongeye kubasuhuza dushimiye aba bakoze subscribe abareba ibiganiro byacu ubundi tukanashishikariza abatarabikora kugira ngo bakane kuri subscribe amakuru yacu arushaho kugenda bageraho. Uyu munsi twagiye muri expo. Muri expo tugiye kuvugisha urubyiruko, harimo urubyiruko rutandukanye rwagiye rwitabira ino expo baje kugaragaza ibikorwa byabo by'indashyikirwa, ibikorwa bidasanzwe. Uyu munsi turi kumwe n'umusore arimo aragaragaza ibyo bakora, ibyo bakorera hano mu Rwanda. Reka tangira bibwira. Murakoze, banyita Gashonga Karimwabo Trezoro, turi iCryUp Limited. iCryUp ni company ikora decorative lampshades, na matara yagenewe decoration, niko nabyita. So ushobora kuyashyira mu nzu, inzu yabigaragara neza. Uyu uri umuntu ufite hotel cyangwa se coffee shop whatever, uratugana ku buryo tuyaguhereza ukayashyira iwawe mu nzu nyine abagaragara neza. Na matara murangura hanze, na matara mwikorera muyakurahe? So na matara twikorera, na matara twikorera hari Musanze. Yeah, ni made in Rwanda. Mu yakora mu kimwe yakora gute? Abari ubwoko bugiye butandukanye bw'amatara n'ama designs agiye atandukanye. Ngo ayo dufite kugeza ubu ngubu tuyakora muri plastic n'ibiti. Yeah. Ni iki se cyatumye wenda mute? Turabona uri mutoya, mushobora kuba wenda muri n'urubyiruko, abantu mu gize ino company, mwatekereje gute guhanga uno murimo? Mu gihe cya corona twararebaga tukabona ukuntu ibintu ari hatari, turavuga why not tutagira ikintu kizima twikorera, kubera yuko ni nabyo twiga. Aho se ubumenyi batwigisha bwa bumaze iki kwa tutabubyaza umusaruro? Niko twaje kugira igitekerezo, tukavuga se ko tubona abanyamahanga bakora aya ma lampshades, why not natwe tutayikora kandi dufite ama inputs bakoresha hano mu Rwanda. Niba ari ibyo giti hano mu Rwanda birahari, niba ari izo plastics hano turazifite. So kandi amatara yacu ni meza, arakomeye. Twagize icyo gitekerezo bigendeye nuko twabonaga izo inputs zihari nziza kurusha izo z'abanyamahanga, kandi nyine natwe dufite ubushobozi. Yeah, murebye nibyo ngibyo cyane cyane. Urubyiruko rwinshi bajya batinya wenda kuba bahanga imirimo, kandi bafite ibitekerezo bavuga bati nta gishoro, kubona igishoro ni ikibazo. Mwe mwari mwifashije, igishoro mwagikuye? So iki ni ikibazo n'ubundi gikomeye cyane, kandi kinagikomeye urubyiruko, kubera ko benshi usanga bafite ibitekerezo byiza ariko nta bishoro. Gusa inama cyangwa se natwe ukuntu twabigenjeje, ahari uhera kuri bike ubona biri hafi yawe, cyangwa se binashoboka yuko ushobora kuba wakora icyo gikorwa. Naho niyo ugiye gushaka umuterankunga se cyangwa se abo ba investors, uhera kuri icyo ngicyo nyine gitoya gishoboka. Natwe ibyo twahereyeho byari ibintu bitoya bishoboka kuba twabibona ku mafaranga yacu atari menshi. So bitewe na idea ufite, ushobora kudevelopinga iyo idea bigendeye ku bintu byawe biri hafi aho ngaho. So natwe twagendeye kuri ibyo bikoresho rero bigora makeya. So it was actually like nka demonstration kugira ngo tubande tunarebe ngo biranashoboka. So twahereye kuri ibyo bikoresho rero byoroshye kubibona nyine hafi. Muratangiye, hari igihe abantu batangira ikintu bafite ubushake ariko bageramo hagati bakabona imbogamizi nyinshi ndetse bakaba banarekera. Mwe nta mbogamizi mwahuye nazo? Imbogamizi zo ni nyinshi kubera yuko nkuko natwe dushaka gukora amatara kuko agezweho kandi se akomeye, kandi na buri muntu wewe uwo ari we wese, yaba ari umunyarwanda, yaba ari umugande, yaba aturutse mu yandi ma continent yakisangamo. So kugira ngo ukore izo product biba bisaba yuko ufite ibikoresho nyine bigezweho, kandi ibyo bikoresho biba bihenze. So nk'ubu ngubu dukeneye ibikoresho
tuzaye dukoresha muri aka kazi kacu urebye bisa nkaho bihenze kubera yuko nibyo bituma dukora ibintu byiza wenda nibihe bikoresho mwaba mukeneye mubona bigora kubibona na amamashine aturuna imbaho nani mamashine atera amarange bita amakompresseur hari nandi mamashine the specific nyine twa dukeneye muri kano kazi kacu tutabasha kuyafording nk'urugero aho dukorera ni mu kigo natwe twize my PRC Msanze so ayo mamashine niyo dukoresha ariko natwe dukeneye ayacu kugira ngo tube twakora ibiri ku rwego twifuza kandi no mu gihe twifuza product zanyu abantu barazikunda ku isoko product zacu abantu barazikunda baranazishimira baranazigura cyane mubona ari ahagize nk'ubabaza ati tubafasha iki kugira ngo ibyo mukora byaguke mu bigere kuri benshi kandi amwe mubone inyungu mubona ari iki cyakorwa icyo tubona nuko badushakira amasoko yo hanze bakaba banadufasha mbere na mbere ubundi ni ukudushakira ibyo bikoresho kuko ibyo bikoresho iyo tutabibona bitworoheye nk'uko tubyifuza nibyo bituma tudatanga umusaruro dushaka so tubaye tubonye ibyo bikoresho mbere na mbere nicyo kintu cyadufasha kandi nanone bakaba batulinkinga ku bantu twahereza ayo ma product yacu cyane cyane ko ari meza so urebye ngibyo nibyo ngibyo wenda ni nk'ihe nama ku rubyiruko rwicaye hariya benshi bariga bakarangiza nko kuvuga mwize muri PRC hanabandi biga mu makaminuza atandukanye bakiga bakicara bikarangira babuze igishoro babuze akazi inama wahaniye so inama nabahereza icyambere cyo nuko bakora research bitewe buri umwe na field yigamo cyangwa se n'icyo ashoboye agakora research kubera ko ibintu dukeneye mu gihugu cyacu ni byinshi kandi mu mafield atandukanye so nyuma yo gukora research bakareba nyine project cyangwa se idea iri feasible kandi noroshye ukuntu bigendanye n'ubushobozi afite inaha iwacu so abaye ari umuntu rero ushaka gutera imbere namugira inama yuko koko yagenda agakora iyo field agakora iyo research agakora amaboko mu mifuka koko akagenda aka implementing yaba anafite ikibazo cya career guidance cyane cyane yuko ibyo nabyo aribyo dusa nkaho tuba dufitemo ikibazo kubera yuko ubusanga aribwo bwa mbere ubyisanzemo so ukaba wagera wagisha inama abo bantu bandi babifitiye ubushobozi bakaba bakubwira inzira babinyuzamo kandi nanone ni ni nko kubibutsa yuko hari ibindi hari ibigo hano mu Rwanda bigiye bitandukanye bashobora kugana byari mu buryo buri financial byari mu buryo bw'ibitekerezo bakaba bagufasha murakoze wenda dusoza warangira abantu bakunda zino product zanyu aho muba mukorera he mubarizwa imucururiza tubarizwa i Musanze Inyakinama ni naho dukorera mu kigo cya IPRC Musanze kugeza ubu ngubu gusa umuntu wifuza product zacu aho aba ari hoste tumugeraho dufite n'ama services ya delivery uwo muntu yabona gute tuvuga atari n'uwi Musanze ngo agere kuri aho hari Inyakinama kuri PRC so ashobora kuba yatubona kuri nimero de telefone dukoresha 0780576441 cyangwa se akaba yasura imbuga nkoranyambaga zacu Instagram, Twitter twitwa iCreab Limited murakoze cyane